Ni mwiza kurusha uko mbivuga, amenyera kuri ibyo nibwira. Nzamutegereza, sinzarambirwa. Ambwira ko nkunda buri munsi. Ni mwiza, ni mwiza. Ni mwiza kuruta uko mbivuga, amenyera kuri ibyo nibwira. Nzamutegereza, sinzarambirwa. Yesu nashimwe. Turabasuhuje cyane, turi kuri ya channel yacu yitwa Pentecost Life TV. Tugize umugisha nonaha wo kubona bashiki bacu babiri, ni abaramyi bahimbaza Imana. Reka duhere ko hepfo atwibwira amazina ye. Murakoze, nitwa Tuyikunde Pascaline. Uwo haruguru kitwa? Murakoze cyane, nitwa Rusi Tuyisenga. Ni byiza cyane kubona bashiki bacu, kuko nta kindi kintu bakora ari ukuramya no guhimbaza Imana. Ubu bagiye gutangira baramya banahimbaza Imana. Karibu tangire muturirimbire, mutwumvishe ku njyana Imana yabashyizemo. Nkunda buri munsi, ni mwiza kurusha uko mbivuga, amenyera kuri ibyo nibwira. Nzamutegereza, sinzarambirwa. Ambwira ko nkunda buri munsi, ni mwiza kuruta uko mbivuga, amenyera kuri ibyo nibwira. Nzamutegereza, sinzarambirwa. Uri kuri njye, sinzakabwa n'isoni habe na rimwe, kuko ukuboko kwiwe kuri kuri njye, sinzakabwa n'isoni habe na rimwe, kuko ukuboko kwiwe kuri kuri njye, sinzakabwa n'isoni habe na rimwe. Nuko gihamagara, imbabazi ziwe ziritaba. Ntaragira icyo mvuga, ziramobera. Uti: "Ngwino usange mutima nkunda cyane, ndakubabariye." Ziti: "Ngwino usange mutima nkunda cyane, ndakubabariye." Nuko ngihamagara, imbabazi ziwe ziritaba. Ntaragira icyo mvuga, ziramobera. Ziti: "Ngwino usange mutima nkunda cyane, ndakubabariye." Ziti: "Ngwino usange mutima nkunda cyane, ndakubabariye." Igikomaga nsanganirwa n'izo mbabazi ze ziramobera. Igikomanga nsanganirwa n'izo mbabazi ze zirampobera. Ziti: "Ngwino usange mutima nkunda cyane, ndakubabariye. Ngwino unsange." Ziti: "Ngwino unsange mutima nkunda cyane, erega ndakubabariye. Ngwino unsange, ngwino unsange, ngwino unsange mutima nkunda cyane, ndakubabariye. Ngwino unsange." Ziti: "Ngwino unsange mutima nkunda cyane, ndakubabariye." Ibiremereye umutima, nubwo wavuga nkorera Yesu arabyumva. Aranyumva. Mubwire yabanga ryo mu mutima uri, mubwire umwizeye, Yesu arabyumva. Mubwire ibiremereye umutima, nubwo wavuga wongorera, Yesu arabyumva. Mubwire yabanga ryo mu mutima uri, mubwire umwizeye, Yesu arabyumva. Mubwire ibiremereye umutima, nubwo wavuga wongorera, Yesu arabyumva. Mubwire yabanga ryo mu mutima uri, mubwire umwizeye, Yesu arabyumva. Ya indirimbo yo mu gitabo 108, nizere ko namwe iri bubafashe nk'uko natwe iri kudufasha. Ndi umukristo, nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa. Ngenda umukristo, mpora mbihamya, nawe igihugu cyose cyanseka. Genda umukristo wo mu mutima, kuko nsigaye nkunda Kristo. Icyatumye apfa yazize njyewe, nabuzwa n'iki kujya mukunda? Icyatumye apfa yazize njyewe, nabuzwa n'iki kujya mukunda? Genda umukristo, umva ubwo buntu, narakijijwe nkurwa mu byaha. Genda umukristo, naho naterwa n'ibyago nkaba no ku rugamba. Genda umukristo uko ndi kose, maze ninumirwa ngiye gupfa, zagira ibyishimo bitavugwa, nzabona ihirwe ngiye mu ijuru. Nzagira ibyishimo bitavurwa, nzabona ihirwe ngiye mu ijuru. Amen, amen. Mwashimwe cyane. Dukunda gusenga, dukunda kuramya Imana. Ibihe nsenga Uwiteka, Ibihe nsenga Uwiteka, binarura mu magarara, binarura mu magarara, ngo nigiraho datari, ngo nigiraho datari, muganyira ibyonyine byose, muganyira ibyonyine byose, mu bihe by'umubabaro, mu bihe by'umubabaro, bimpumuriza umutima, bimpumuriza umutima, sindubukanaga umwanzi, umwanzi, mu bihe byiza byo gusenga, mu bihe byiza byo gusenga, mu bihe by'umubabaro, mu bihe by'umubabaro, bimpumuriza umutima, bimpumuriza umutima, sindubukana bw'umwanzi, sindubukana bw'umwanzi, mu bihe byiza byo gusenga, mu bihe byiza byo gusenga. Imana ishimwe.